Perezida ngira ngo ni insinzi iremereye cyane gutsinda ikipe ya Musanze bitego biri ku busa. Igihe tubwira nyuma y'insinzi gutsinda ikipe ya Musanze. None se ujyureba ama statistique Musanze ubundi yatsinze rya ligasoje. Ntekereza ko mudakwiye kwita insinzi iremereye kuko ni bisanzwe. Ngira ngo urebye ngira ngo igikomeye Musanze yakoze. Ntekereza ko yigeze kudutsinda rimwe nabwo ari ibibazo by'ikibuga iwabo. Ariko haba hano haba iwabo. Ntabwo Musanze ntabwo ari ikipe gitutsinda ngira ngo gasonye n'ikipe itsindiye kenshi no ku kibuga cyayo. Perezida ariko nubwo uvuga gutyo ngira ngo mukanye mutoza wa Musanze atubwiye ko ni amahirwe mwagize si umukino mwabarushije. Mwabirebaga ariko namwe muri abanyamakuru. Buriya mwabonaga koko imbake murirebye we wabo urabona ari amahirwe. Ahubwo twagize amahirwe make mitambi twakaho kuba twakirinze iyi game. Ntekereza ku bitego biri hejuru ya bine. Ariko ntabwo yari amahirwe yacu aho twabonye twabyaje umusaruro kongera ngo Musanze. Ntacyo wavuga ngo murije mu buryo bwari bwo bwose ngo hari icyo yaturushije. Nta buryo nta mutoza uvuga ko ikipe yarushijwe. Ngira ngo umukino ubanziriza uyu nguyu wa watsinzwe n'ikipe ya Itwari, wanavuze ko ikipe ya Itwari itatsinda ikipe ya Gasogi, hahindutse igikuntu umunsi. No please, reka nkubwire ikintu kimwe. Make ntabwo zisa, niba warabonye na Itwari nabwo, nibyo bintu mbwira abantu bacu ko dukwiriye kuba seri. Ngira ngo nta mukino n'umwe twari bwatsindwe twabuze occasion nete ziri hejuru y'esheshatu. Irimwe na rimwe ugenda ati bitego hari igihe ikipe izika ikakwinjana muri ikagira confiance ari nako ikipe yagenda imanuka kuko iyo ubonye amahirwe ukayarata kenshi byanze bikunze hari igihe ubyishyura yangwa kuri match ya Etoile de l'Est njyango nabwo nubwo wababaza nubwo twari dufitemo wenda n'ama suspension n'imvune n'ibindi ariko ntekereza ko twari turi hejuru iza kubona ukazi imwe rutoke bibyaza umusaruro nuko nko football imera. Ugiye kujya Nyagatare mugiye gukurikiza ikipe ya Sunrise ni ikipe ifite umutoza mushya imaze kunganya na Kiyovu bari batsinze AS Kigali n'ubwo yabutumwa wabo. Ntekereza ni ibisanzwe Sunrise mu mateka yo kuva yabaho nta narimwe iratsinda Gasogi. Ntekereza yuko abo bahungu kuri twebwe ntabwo tubara insinzi. Insinzi ibarwa mu mateka ibiri muri pasi igira agaciro iyo uyikurikije indi nsinzi. Rero ntekereza ko ibi ngibi kuri twe ntacyo bivuze icyo turane bakiri imbere. Kandi ntekereza yuko dufite ubushobozi bwo gutsinda ikipe ariyo yose. Ariko Perezida tugarutse kuri ino match gatoya wundi Musanzwe mbere ya match ugiye kwakira wabanzaga guteguza abantu ndetse ugatangaza nk'uko muri ino minsi babivuga ariko iyi match nta bintu byitwa twumva. Oya nagize ibyago ntago nakoze igihe kirekire kuko naje kugira ibyago mbura umuvandimwe. Nyuma yaho nanone umukinnyi wacu umwe burase nirwa mu byo gushyingura n'ibindi ariko nari natanze ubutumwa ngira ngo mutabaruka yarabuvuze. Mbwira ko nta nkoko nta sacyo mu cyaro ibikira mu mujyi ngira ngo bwabagezeho. Iyi shampiyona hari ukuntu ubona iri fane ukuntu ariko ntekereza yuko byanze bikunze tugomba kuba concentre cyane tugomba kwikonsantra tukamenya yuko nta make n'imwe yoroshye irimo tugakoresha imbaraga zishoboka kuko uratsinda match imwe izindi nazo zikanganya izindi zigatsindwa ngira ngo ni championi yegeranye no mu manota match imwe urayitsinda ugasanga uvanyeho imyanya nk'itanu. So ndatekereza yuko bidusaba kuba serious tukageza gushyiramo imbaraga abakunzi ba Gasogi cyo tubasaba ni ukuba hafi ya ekipe yabo bagashyiramo imbaraga rwose. Burahero njyewe ntabwo njya ninja muri business z'abandi nk'uko bakoze business plan yabo batangiza amakipe yabo ubwo ntabwo wenda bashobora ko ariyo mayeri barimo gukoresha ntabwo nabyinjiramo nta nama nabagira kuko ntibigeze banayingisha mbere yuko batangira ibyo bagiyemo. So as simple as that. Ntacyo nayivuga urebye ahantu nanicaye n'ahantu yari ahari rwose naba nkubeshye kandi yari ari n'umurangire ngira ngo hepfo ugiye kubeshya abantu bavuga ngo nanicaye hariya mbona ikosa ryabereye muri angry rubric keretse ndebye mu mafoto ariko aramutse yasimiye ikarita yabikwiriye aramutse yakorewe ikosa kuko wayimukoreye ndumva ari nanone yarafite ikarita yindi ntekereza ko nanone yakorewe ikosa ubwo wenda umuntu yavuga ati sindi butange penalty ko namuha jaune akabavuyemo ibyo nta wabimenye ariko so far so good ntabwo arbitrage yari mbi yari nziza reka mfereste na sabu n'abagenzi.